Muraho neza. Reka nongere kubasuhuza kandi mbahe ikaze kuri Key Property nemere nk'uko bisanzwe. So reka nongere kubashimira rero mwe mukomeje kubana natwe hano umunsi ku munsi. So reka nongere kubabwira ko niba ugiye guhitamo inzu yo kugura, ntugende utareba iyi video nziza y'iyi nzu dufite kugurishwa mu buso bunini, imwe mu mazu makeya wasanga ifite ubuso bunini bwisanzuye kuri famille, abantu mukunda ahantu hagari. Ibaze kuri miliyoni 200 zirimo ibiganiro waza tukagura ino nzu igurishwa hano Kanombe mu Busanza, hafi na Air Force. Ibaze ni iminota 2 gusa uvuye kuri kaburimbo. Ni inzu igizwe n'ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon na salle à manger, igikoni cyiza cyane kiri moderne, ikaba ifite rooftop design aho uba witegeye umujyi wose, Renoza, Kanombe, Kicukiro, Kabeza na Remera uba uhareba. Ni inzu nziza yisanzuye kuri famille, ifite finishing nziza, design, ibintu byose ari perfect, jardin nziza, parking. Ibaze ko waparikamo imodoka zigera muri eshanu, esheshatu, reba nawe ukuntu ingana. So mu buso bungana 600 kuri miliyoni 200 zirimo ibiganiro. Reka dutemberane ngende mbereka akantu ku kandi. Inzu nziza ifite amabalcon meza, finishing. Reba nk'iyi balcon yo kuri salon, ni nziza, nini cyane rwose, yisanzuye, washyiramo intebe ukicarira. Reka twinjire muri salon mbereke salon nini. Reba iyi salon nziza cyane yisanzuye, intebe zose waba ufite imyanya umunani zajyamo. Reba iyi TV stand iri moderne, gypsum ceiling, reba iyo roof noza plafond nziza cyane, reba design. Urabona ko iyi ni inzu wakishima kugura Kanombe mu Busanza rwose. Duhamagare mbere yo kujya kureba izindi nzu, nkwereke iyi nzu, umpamagare kuri izo nimero ziri aho kuri screen yawe. Reba iyi salle à manger ukuntu ari nini, nziza cyane, ihagije, ingana rwose, ni nziza. Reba iki gikoni cyiza kiri kinini cyisanzuye ku bantu bakunda ibikoni binini, utubati twinshi kandi duhagije rwose. Reba igikoni kisanzwe, kandi no hanze hari igikoni ndetse n'amanegisi y'abakozi. Ni inzu nziza kuri famille, nakugira inama. Reba hanze ukuntu hangana, harisanzuye, igikoni cyo hanze, aho kogereza, inzu z'abakozi, birasa neza cyane. Reba, reka tujye mu byumba rero. Mu cyumba cya mbere cy'abashyitsi, icyumba cyiza, icyumba kinini, icyumba gisa neza, icyumba cyisanzuye kiri self contain. Reka mbereke douche na toilette y'iki cyumba. Wow, reba iyi nzu, reba iyi nzu rwose. Ubona ko ni inzu nziza, imeze neza, nini, yisanzuye, wakishimira kubamo. So tujye kureba hano dufite ibyumba bingahe? Bibiri bisangiye douche na toilette. Urumva ibyumba binini, buri cyumba kirisanzuye rwose. So reka dukomezanye turebe. Ntugende rwose utakaze subscribe ndetse share na comment, utubwire ukuntu inzu wayibonye. Reba iyi ni douche na toilette, ibyumba bibiri biza bigahuriramo. Reka dukomeze, reka dukomeze. Wow, reba ni inzu nziza pe, isa neza, yisanzuye, inzu nini wakishimira kubamo. Reka mbereke muri master bedroom maze murebe. Twagiye, ni icyumba kinini cyiza cyane. Reba icyumba kinini, plafond nziza, none akarusho ikagira na balcon hanze. Reba gifite aho kujya, akabati kacyo n'icyumba biratandukanye. Reba iriya dressing room, ubona ko birasa neza, aho gukora make up, aho kwambarira. Reba nk'iyi douche, reba nawe douche ya master, douche nini cyane ifite ibikoresho byiza bigezweho. Reba iyi douche, reba aya masink, ni ibintu byiza cyane. So please, niba ari ubwa mbere ukigeze hano, ntugende udakoze subscribe kuri Key Property Rwanda. So njye nitwa Emile, reka dukomeze tugende tubana, nzajya ngenda mbereka imari nziza zisa neza. So reka rero tugende mbereke hehe? Kuri iyi balcon yo kuri master. Reba iyi balcon nziza yo kuri master, ni balcon nziza nini yisanzuye, wakwicara uvuye mu cyumba ukifatira akayaga ko hanze, finishing nziza. Reba nawe, reba iyo jardin. So reka mbereke muri rooftop. Twagiye hejuru mbereke rooftop. Reba escalier uzamuka, ni ahantu heza cyane, inzu nziza cyane gushimira kugura hano Kanombe mu Busanza, ahantu hafi ya Air Force. Hano rwose iyo uri kuri rooftop ufata view nziza cyane ya Kigali, Remera, Kicukiro, Kagarama, ahantu hose. Reba nawe no mu mujyi uba uhareba. Ibaze do, ni inzu nziza.